Twongeye kubasuhuza cyane abakunzi bacu ba Isi Nziza TV cyangwa cyane Yesu ashimwe cyane. Tubashuje mwese muri rusange abakristo abatari abakristo bayandi madini abantu bose muri rusange mufunguye video mbahaye ikaze kandi ndabakunda. Nshimiye buri muntu wese wakoze subscribe kuri iyi channel akajya kwishyana ibiganiro byacu akagira ibintu bitambuka hano kuko mu by'ukuri nkunda kubibabwira ntago napfa kubyitekerezo gusa ngo bize ahubwo ngo buri muhate wa buri muntu wese ntago bari ubusa. Rero mbaye ikaze kuri uyu munsi hari akandi kantu gato nateguye none ntago turi bujye mu ijambo ry'Imana ntago turi bujye mu bindi biganiro ni akantu ngiye kubereka gato ariko nako gafite umumaro. Amen. Kuko mu by'ukuri mu buzima bwacu bwa buri munsi ntabwo dukenera ijambo ry'Imana gusa ngo ridutunge ntabwo dukenera inshuti gusa kwishima no kunezerwa ngo dutunge dukenera n'ibyo by'umubiri ni ukuvuga ngo dukenera kurya mu buryo bw'umubiri dukenera kurya mu buryo bw'umwuka dukenera kurya no mu buryo bw'amarangamutima emotionally ni ukuvuga ngo inshuti z'Imana buri munsi ibintu ubamo ibintu wirirwamo hari ibintu bikugaburira byiza cyangwa bibi mu bintu bijyanye n'iyobokamana mu idini ryawe mu myemerere yawe hari ibintu nabyo bikugaburira mu buryo bw'umwuka hanyuma no mu bintu turya hari ibyo bitugaburira mu buryo bw'umubiri kandi ibyo kugira ngo ugire isi nziza ibyo bintu uko ari bitatu byose ugomba kubigaburira kandi ukagerageza kubibalansi ngo ukabigaburira ibintu byiza. Amen. Kuri isi nziza cyano rero ntago ari ijambo ry'Imana gusa cyangwa se ibiganiro gusa ariko hari n'utuntu dushobora kuganira dufite umumaro. Uyu munsi rero ababyeyi bagenzi banjye mufite abana cyangwa se n'abadafite abana ariko mukeneye kugira imibiri myiza wariye byiza wanyweye byiza mbese bifite umubiri wa kamaro ni ukuvuga ngo buri kintu cyose cyo wakenera mu mubiri habaho ibyiza ariko hakabaho n'ibibi. Hari akantu rero nifuze ko dutegurana uyu munsi ni akaji gashobora gukoreshwa n'abantu bakuru gashobora gukoreshwa n'abana abapapa abamama buri muntu wese agakoresha kandi gafite akamaro jigira umumaro cyane mu buzima bwa buri muntu wese yaba umukuru cyangwa umutoyi. Rero ako kaji tujye gutegura ni ukuvuga ngo ni akaji gafasha buri muntu wese mu buryo bwe njye kukabereka rero ukuntu bagategura ni ibintu byoroshye. Hano dufite akamashini ni akamashini gakora amaji gashobora gukora potaje gashobora gukora ibintu byinshi ariko ukakagirira isuku ku buryo niba umaze gukora ji uri bumaze ukagategura neza ukakoza ujye gukoramo potaje kugira ngo bya bindi wakozemo bitaza kuba bihumuramo niba udafite ubushobozi bwo kuba waba ufite ko gukora ji n'ako gukora potaje ufite ubushobozi wagira buri kamwe ukwako ariko udafite ubushobozi ukoza neza ukagatunganya ukagakoresha n'ikindi. Hari ikindi dufite hano ari igihingwa cyitwa beterave ngira ngo abantu benshi turabizi dukunda kubicaho babicuruza mu isoko nta nubwo tuzi akamaro kabyo nta nubwo tuzi icyo bimara ariko beterave ni igihingwa kigira umumaro munini mu mubiri w'umuntu wenda ndaza gufata akanya mbasomere akamaro ka beterave k'umumaro wayo ariko namaze kubategura inoji. Beterave rero ni igihingwa mu masoko hose mu maduka hose kiba gihari. Noneho dufite na katangawizi dufite na katangawizi ko tubyo gukoresha hamwe ni beterave hanyuma nyuma y'aka gatangawizi rero dufite n'amazi hano dufite amazi meza yo kunywa ushobora kugura yandi atetse ateguye agenewe yo kunywa cyangwa se ukayateka uko ubushobozi bwawe bumeze ariko waba ufite amazi ateguye neza yo kunywa hanyuma rero gukora kano kaji ni ibintu byoroshye ikindi ni utuyunguruzo ushobora gukoresha akangaka akayunguruzo kaboneka ahantu hose ushobora no gukoresha akangaka ako ufite hafi nta kibazo hasigaye rero umaze kwereka udukoresho dukenewe murabona ko ari ibintu ntabwo ari ibintu bya hatari byinshi umaze kubitegura neza ufata ka beterave ubanza kuyikata neza kuko udakase uduce duto duto hari ukuntu ushobora kuvuna blender bikaba byatuma idasya bikaba stack cyangwa se ntisike nyine ngo binoge urabanza ukadukata tukatugira uduce dutoya hanyuma ugashyira muri blender
hanyuma warangiza ugashyiramo agatangawizi. Ariko iyo ujya gushyiramo agatangawizi biterwa n'umuntu ugiye kwitegurira, kuko ari abantu ushyiramo gake cyane katumvikana. Ushyiramo nyinshi, murabizi ko tangawizi bimeze nk'urusenda, ushyiramo agatangawizi gake ariko katari buganze juice kugira ngo unanire abana. Ariko ari umuntu mukuru washyiramo tangawizi wumva ushoboye nta kibazo, kuko mu buzima busanzwe na tangawizi ni nziza. Ugashyiramo rero na ka gatangawizi nako wagakase wakoze duto duto kugira ngo bitaza kuvuna ya blender yawe. Hanyuma rero ntabwo wabisya biri dry gutya, ntabwo byakwemera, uhita wongeramo ya mazi nicyo twayazaniye. Ugashyiramo ushobora gupima nk'igikombe kimwe cy'amazi, hanyuma wamara ugapfundikira neza ukagenda ukajya gucomeka blender yawe. Reka ducomeke, dufite akamashini. Turangije dushyiramo beterave, hanyuma dushyiramo tangawizi, hanyuma dusukamo n'amazi kugira ngo byorohe imashini ibone ukuntu ibisya, ubone n'ukuntu ibubiyungurure, kuko udashyiramo amazi ntabwo wabiyungurura, ntabwo byavamo ji. Of course ji n'amazi ni ibintu bigendana. Umaze kubitegura neza, umaze kubishyira mu mashini yawe, rero uracomeka kano kamashini kakabisya. Uracomeka hano gutya, hanyuma yacu ndabona iroze. Ntabwo akenshi kubera bino bintu biba birimo uburyo beterave igira uruhu rukomeye, ntabwo ino mashini ikunze kwinoza, I mean kwizimya. Hari ukundi ibindi bintu bisya byamara kunoga neza imashini ikizimya, ariko ibi ngibi itinda kwizimya kubera ko nyine uruhu rwa beterave rukomeye. Hanyuma rero umaze kuyisya urayifungura, igikurikiraho waza gufata akajyaga keza gasa neza n'ubundi, hanyuma ukayiyungurura. Batangira kuyungurura, ubu tujye kuyungurura juice yacu. Hanyuma tutarayiyungurura kandi kano nakongeraho, hari abantu batihanga, usibye ko beterave nayo ubwayo iba ifitemo isukari, ariko hari umuntu utihanganira karaka buriya bukari bwa tangawizi, ushobora kongeramo agasukari cyangwa ubuki kubera test yawe cyangwa se uko wumva nyine uryoherwa, kugira ngo wongere uburyohe cyangwa ubugabanye. Reka rero tuyungurure. Ni jita itaguranye kuyikora rwose kandi ifite umumaro mwinshi. Nk'ubu ntababeshye, nshobora kumara nk'imyaka yanjye ibiri itatu ntajyana umwana kwa muganga ngo yarwaye inkorora, ngo yarwaye gripe, ngo yarwaye uduki, kubera ibi ngibi gusa. Ni ukuvuga ngo ibintu by'ibimera ubundi ni ibintu byibitsemo imiti ihagije, byibitsemo ubushobozi buhagije, byibitsemo intungamubiri zihagije, mbese byibitsemo ibintu byinshi. Rero ibi bintu iyo ubyitayeho ukabiha umwanya ukajya ubikora, ubikora mu rugo iwawe, byakugirira akamaro mu by'ukuri. Ntujya uhoza abana kwa muganga, abana bahora bapfuna. Reka abona tube turekeye aho ngaho kugira ngo ni kubatindira, ndaza gusigara mbitegura neza. Aha, aka ngaka kaji kacu rero urabona ko karabonetse. Igikurikiyeho ni ukuyitegura. Ni ukuyitegura, niba utegurira abana, niba utegurira umutware. Mbese nta kindi kiba kibura usibye wa muntu wifuza kunyamo agasukari cyangwa wifuza ubundi buryohe burenze, ariko beterave yo ubwayo iraryoha pe, haba harimo agasukari. Reka numve ko kakoze.
kararyoshye ariko karakaze nashyizemo agatangawizi kenshi ariko njye niko nkunda udakuna tangawizi ushyiramo gakeya rero ngira ngo twa tumaze gukora juice yacu nabibetse nkuko nabibabwiye ko ndi bubabwire akamaro ka beterave mu by'ukuri akenshi twiriretinga ku bitabo hanyuma wamara kwiriretinga ku bitabo ibyo wasomye ibyo wagize ute ukabishyira mu bikorwa hanyuma ubyemeza neza wamaze kubona results zabyo rero hari ibitabo byinshi nagiye nsoma mbishyira mu bikorwa kandi mbura umumaro wabyo nkuko nabibabwiye ushobora kumara imyaka itatu nta mwana warwaye igicurane cyangwa ngo inkorora cyangwa ibiki ngo ajye kwa muganga byose rero bivuye mu gusoma rero kugira ngo wenda tuze kubyumvikana neza reka mbasomere hano mu gitabo nasomyemo akamaro ka beterave ngo beterave ni kimwe mu biribwa bivamo imitobe kandi umutobe wayo ugirira akamaro uwawunyoye Beterave yibitsemo amavitamine harimo C B1, B2 na B5 chlorine B6 na B9 kimwe na potassium ni byinshi ntabwo nazonda ngo zirangize ariko kamvuge wenda imimaro navuga ngo ifatika cyangwa iri common harimo kugabanya umuvuduko w'amaraso harimo kuvana uburozi mu mubiri uburozi ntabwo ari bwa bundi tujye twibwira ngo baturoze bakoze iki wenda ni ukuvuga ngo imyanda iri mu mubiri wawe mu byo wariye mu byo wanyoye ubwo ni uburozi mu kamaro kayo rero harimo kuvana uburozi mu mubiri hakabamo kurinda uruhu gusaza imburagihe si byo ntabwo mubibona harimo kurinda uruhu gusaza imburagihe gufasha mu igogorwa abantu bagorwa no karya ukumva mu gifu hagugaraye ntabwo byageze neza utangiye gutura imibi cyangwa se wabyimbye wakoze ishyi beterave juice ya beterave ibyo ngibyo byose irabikemura harimo kurinda kubyimbirwa nk'uko nabivuze kongera igifu mbese kucyongereza ubushobozi kugabanya isukari yo mu maraso hakabamo kongera ingufu mu gutera akabariro rero ifite imimaro myinshi ushobora kubyisakira haba kuri Google cyangwa ariko ifite imimaro myinshi kandi nawe ubishatse wabibona wabimenya hanyuma tangawizi nayo rero iyo irenzeho beterave nayo ifite umumaro mwinshi ntabwo najya kubisubiramo cyane ariko nk'umuntu uri hano wabasha gufungura icyano ugiye kuri Google ugashaka akamaro ka tangawizi akamaro ka beterave wabibona hanyuma akandi kantu wabongeraho gatoya wenda katagombera videwo yako ubwayo umunsi kwa kundi abana bagira icyo kumva umwana arwaye uducurane yatangiye gupfuna yatangiye kujya gute ntabwo ari nko kwirukanya kwa muganga ushobora gucunga cya gihe abana bamaze kuryama ugafata igitunguru kimwe cy'umutuku ukagikata neza ukagenda ukagishyira mu byumba byabo aho baryamye ni ukuvuga ngo ya odeli y'igitunguru uko agihumeka aryamye irirahagije iminsi ibiri umwana aba yakize ntabwo aba agipfuna ntabwo aba akijya gute ibicurane bihita birangira hanyuma ibijyanye n'inkorora n'ibiki nzagenda bereka n'utundi tuvido twinshi tw'ingirakamaro kandi tworoshye gukora murakoze cyane yesu abahe umugisha